njera kwakira no kutanjira nkore media kaburijo ndi beyazine z'egent bantu tukwasaganya ku rwo murembo rwambara kandi wande bufuko sinina leta sirebe tarondije nkuba na leta nina leta kintu kikusingaye kubashemeza nina leta kintu kimutwire ni mutushaba abantu ne batushaba engineer Jovan kandi abantu bakunda engineer Jovan so rizanta shishiro bwire iwe cyo rakore banza subscribing weza subscribing sharing after sharing comment after commenting then love us after loving us then we shall love you back tikweti ande nabakira kandi nashemerwa kuvugana engineer Jovan yo twakwatira kandi twakushemerwa ari nkore media ejini nkore media nyowe izine byanje beyazine ZDJ ninkora na DM Swaga na Sky Nana na Asman timu ni mpango ya nkore media kore media yejo yenye twakwatira twakushemerwa ni njibura nyene cyera kana shimuro kubari bananye muta engineer Jovan wa national water omuteti soto konka akurugo management bari kweta nkole music entertainment so and chiro from 2020 and akafu ni branding ekitongole cyanje kibenka project company is kole music entertainment so NM kole music eri ahankole media yeah what a wonderful thing it's not chirundi munonga when engineer Jovan akanta kinkusinga yokunda kurujere kiruho nako mutesi so obani intro bani tia wanu ngambere kintu mutesi ni kurubusinde akuba nico kintu kirimo niki kitambuza so twasinga yo kushemererwa na nyendo mbufunze ogambera bari omurebi witu wankore media omuntu ori kuturebe gisha engineer Jovan nubo ni simple terms yeah engineer Jovan renames muta Ifunza Joseph Vumiria yes muta Ifunza Joseph Vumiria kandi ruga zinda ishaka nibwo buza ni munyabushenyi abantu wasande manoti mwijukuru Ifunza mwijukuru zawa manoti wanchenga watambura dadu wanje dadu wanyamuta Sunday Aloysius tatenkuru mweta manoti then tatenkuruza mweta Ifunza so nchoba kwintera Ifunza kandi ko no frame mungo mtetsi yanti aza bakanye tifunza funde mtimatindo kufunza wabo konsigala vunta maka daswa koli umami otani nyokota kurebanda iwe no fayon abaide yawe turao engineer akwata bakundobo chinyange jochi mukakunda nyowena demuswaga tumwashoro atakadire hari akova ibe yawe to kugenda uruga kuba buri dakika n'ubuntu turekera ntenda tumanye ikishongoro mutesi profile yacu ningashi details zacu ikishongoro mutesi okachikorora agatukuzo kuza one on one abubwire akuba nitumango witu obwo wankore music itutugia bankore music obwo witu so ntenda tumanye details z'ikishongoro cyo mutesi akubeke shongoro kikitire mbe ni following wa YouTube tidio mitwaro 8 views ikishongoro kitambwire bire hit kumaro erimunezo mu myaka ibiri haguma ne cheka ya cheshongoro nyo personally ndio mweshongozi ndio muhandiki kandi comedian but in music complete artist yeah of course ndio muhandiki ndio mweshongozi kasa mama artist comedian think sisi abantu nyemerera sisi abantu no I do the comedy through music I get so ni nkora comedy wanjirela no music yawe na stage performance yes yeah mbanjira ngachendera tinkumanya ukachendera ningo kachikinga yeah kumva nazo nembabazi so ni nkora echo panike byeshongoro kandi nyeshongora ngarika yeah na I make fun because wajenti ora kuzumeni mtere chubandike itwa ora korechereza karonga mbere ntonka ende nyabura supora kusaba inamba yesu mumushomere yanje atere munyazi babaza bakunda misho ganje abisho gawe like I'm sexy manyambala love no camera kwatira jamii so sexy so bakunda misho ganje na niraka kandi baza mu kamera hanga ngoma ni fact nyowe nko kuchera kurabo mu ground like seriously
your fans one weighing abinji n'abakazi they are female like arigana no shangaba abishiki nkankahaga ninga nshanu bari bo ba fans telefone na chance n'abana abato ba baby nura kana kato ayo kato muri wakati inteti cha inte tu moti yamanye mutesi wenyine amina so details mutesi njona nakubuza nyenda kumanye ko mutesi kikarugaye kikakorerwa mutesi nkashitamana imagining mbera actually imagining mbera ko mukazo bunashwiri kafana 2006 nango tsanga njani so kanti ngafena ruko uzabuza tuko yiye so natsikanye na appreciation of format ngiye bari gutanga shwazo gutanga ubwo turugire na hare nyenda kutetse nango umuntu wagumisariza tini fena ruguru nakatini cyo yine kumuntu akaguma hembera zo nakango wahika so kanyi tako appreciate ngani kinanye imagining mbera zabantu kushanga umuntu umushija shwiro mukazo we kuko mukazo washwire ngisho watahize tamushangira innocent piyo yazo bari yabanako batoba bakora bakabahika some point cyo kuranga binje bakuru cyukundwa batomununga na nabantu bakura imyaka y'iguru kujya mbamba banye information enkanye spreading so cyunga cyukorwa mu double kick wa yaledi ni studio ya David Guttat actually ni project sinkisha tu nicyo cyangwa kwa kumcheta baketa inkundo mukazi naco kiri icyo kibona cyishe cyukatira umutitsi cyubanza kuba mushanje so patera out ukana video nacho kwase kunka cyibiki n'umutesi gucatira kunka bafanize bo bacagukunda natumba kunka nabo bataki kubanza sunya kucire kwa cyubanza kwa mushanje okay akanyonyera ganisa jango neshozo kwa mukaga mukikumene do two projects so katushabe wano terrorizing tube turu kiretera kandi video tuza kubururizinjira video official release shongoretu ito turakireta kandi na biwitu wankore media iwe corakore guma hotegerize cece shongoro kandi cece shongoro echo video kakata tote no wakanga tote films ya kwasile cece shongoro cyanje no wakwasije mu cyatumbiza sound akwasibye shongoro ka kacumbari hits nyingi kunka nyuma bantabi yatangireho bari biro munyamuci kutambura urabatambuza cece shongoro kora nchongera following ekintu cyango mnungu agace shongoro cyo mutesting kubiya n'ece shongoro cyamani tote kuyija yacukora ntwenda kureba ece shongoro iki ecakiritire ca boostinga cyarabo mu Burundi akuba ubwiro bucishorera mu nyuko mu Western tukatuna mu shongoro kabina byarurizinjerwe umuryejo week because I follow ninjeza of following the music mununga so umbyo bwire ebyeshongoro bwabiri nkabina kunka tukarekeshongoro cyo mutesi tija cyaraba mukacatira for the long time agwe byeshongoro biri no muntu yacishoza kitera TV yesa tupostingira status egu yacitera akwisande tugorko ne cyakiretire cyo ni vocabulary manyato mtatino runyankole rurwito rwaseri takubasa korabo tukaza kushitera kwa urunyankole batoke bakitegereza bene cyake ucyobore micoboro yabatatenkurito abagenda barebe enkwenza muzeka rwo mu kirejo cyanye neka ende ya munongo tegera ruko no shoronze tugambo tunshenshera tutenenkera mutima kanezi tityamuka kurebe nyuma sherurubura wena ngwiba kubi mfa wemi rukunde nyiga fa meje ko shutamye mu mpazi wa miwenzi ninjwero munda deko tantugaho ni so onyankorogwe atoruru nyankore yesi twari abantu abakuru bakuruhura munonga kabarucenga ati nyonko mwana like abinji omu age bracket yandi abitweta teenagers like bari yo mutini yaze ubunge bari yo mu range ati nawe urekigambo nkwenza muze ati nkwenza muze ikigambo nkicyo ni nyebuza ekikuntaka cyura rwo mushisha kiyiringa ati kikwatse cyeshungo kikabaho biri muri because people will take long thinking about it but what it means twari biri ati cyamakiringa ebigambo nkebyo n'intekateka mununga kandi nywana abantu bakuru bakunjeze imyaka
actually age yanjye nabaki bamwana banje nabagurusiye bakikuru so kandi nkirakurikiza munonga nkirakurikiza munonga so nimbaye bigambo kebyo biri muri bigeza kuko itwini tubironda bibura like noza guronda ukiza kucurucura engineer ati nivuze cyesho ekigambo kecyo cyaruga no mutayati niyo kurebe nyuma zona nahurira kubi ni nagwibwa kubi so gwibwa mwenu okunzgara ahebugambo mkebyo so wachigumiza cyo okugwibwa kubi cyageze ati watokunzgara kimaze kuryama yihango kubyama kwihango ateba ibunu nakorwanyu b'abadotko kunyamu yakiri anamunzgara jirindira manahunzgaraho yeso murebe witu wankore media twine short brief talk ni chete kiganiro kimunonga na engineer Jovan to ndatu mukuretero mu details wecho rakore keeping in touch with us wecho rakore subscribing weza kusubscribing make sure that you follow engineer Jovan's music arwabare bitu abari abroad za America bona nebakunda kurora unyankore munonga ntutwa ageze kutawete kintu kitu cyankore media katuchereza muri nyankore akuba ni pushing ibintu byitu bya ankore kandi netugeza kuyama ati nkebigambe bwo wagamba ari umuntu murebe wito takuma akucura kunka yibuza ati kiti kikavuga engineer Jovan chanshimiza munongo kureba umurebe wito wankore nanda kumanya how is engineer Jovan making result like ngati engineer Jovan ombwire nkobo na munongo bwa corona obuturwe mu lockdown engineer Jovan amagarage ningashira ifuye yedita nayi mukata akorachi nakora cyenyine ati currently men lockdown thing juma finance solution but I don't know what lockdown means masa sine ukente ganzinge lockdown ni chiro no abakwanje Jovan I'm a civil engineer by profession in a master's degree in civil engineering. Currently in Korean National Water Mbarara operating senior operating engineer ship operator with a certain region in Bandia grant ya National Water I mean Umuruharo. So no waking up in the morning no kwite beka sankaza sanja mubona kaza gukora plant mumazo kata atikanye kintu rokuna yizi itoba government muto kanyutinke meza gamuto ayi nilio maraka yo kinakumbuza kandi ana my government waka zakora ahibare kari ngo batama batembaka muzukora n'abantu sanzu mukaga niyo ntwaza nje kubufingiro natubiro mu mbaga natubiro baguru yatorede kwata irumbanje atso na hati ni nchikorana abaka mu ikintu cyanakwega mu engineer Jovan kandi cyanakwega mba neco mwishongozo ndijo oryo mwishongozo by talent like go ruhanga kapete cyo question yes but you went ahead and got educated no muri mugundo go gukora arukintu kinkwenda ugezeho gambira barebe bitu ningabe shongoza abandi akuba coronavirus age kwejere yakira artists ninga art industry yo digwe munonga yesi wori munoje yesi bugumize munokora kuko before that haroka feri yabere bad etarona kweshongorero munju ngozo munju yawe yeshongo oyeta abantu babiro beshongorera ato kandi amwe mu ya government kana batekana bwo ikindi cyanyambira ukore set zanyu mu mbaga na infrastructure event was so ato muri mbaranye n'imiryango ashatu n'umupanzi ngenda tembera nawe kuberieta kwenye baniko abakuru b'injugu yajurugamo ineza kuza muri kaje bibi byana bitweretse national water beverage mu music before corona came nkani korenda still nkora ndari kora munongo follow so no dangwa abeshongo zamandi naki no kurango talk blessing ka music yo akano ko ino mudara guguzo bana ninga ngo kuzungu kabaraga ninga ki nchutahiza akiza watanga 5 mina hatuwa saving ya 5 mina ahakwezi n'imtwaye kumwe atuwa ku marumwaka n'isiringi zimwe so no rango no wino icamara kurango tokora music yonka ubwo nyine fiteka muci na no kora business arabazo n'ikindi fans
na customers mutari kubana atyo ni manta ga bi engineer taka mazire kushoma imbaga zine ikora nshanga imbaga nani yetomo bamenda kunyeta hambaga shanga tumutari 20 ashatuka ni abana kugira kukati kate ku system cyane mutatine mutwaro shanga tuka kumutsimba mbara umurimba arabikora mutwaro 20 kandi bazimba bazimbi John kakota zimbi Julius naiza kuzimba atikana Julius katambiye kera nzambera nyingi Muhammad naiza kuzimba abo kuboko kujuguye kubona urangu neki nakana na reshe kindi konkecho bicho rigirira ahabwa waka namana gintiremo abo kwa studio zinye zikora audio studio zinye zikora audio abi mitwari 15 mutwari 20 kunkanyo kurugera fan base yinyine neke narebera cyese mu cyo mutetsi ka audio akagikora miliyoni muri cyo ayari atana aramana gitamburiremo nakora video bukade munana ati ware sente na miliyoni mwenda n'icyo kazo cyeshongoro kitaka transport naki miliyoni usanga miliyoni 10 kunkati already atikanye ne kamutoka 10 super nguzira rufu kana gahereza muzee nabe navuga muna wano rubabe akuba so kunka karigiro mukesho ngo cyumutetsi nambe ninketo mutetsi ni mwaka yabaka nsigambo mutetsi tete so ati ninda na yumbeka nakora ibintu bindi binje kumbuje kuko cyama isango okuza kutambura etyo nawa input na mana ginati iremu at first takashobize stakagire saturation so unate mwana mingi ikintu cyaga mukina mwana mingi so nimenye device nyamana nangu don't like cheap things finishing twakachi chiri churunja akamba manya music westerners n'abandi bona abantu bona manya what music means mbende ikintu churunji good quality good ibintu sound ya kurunji video yenunji then synthesis engineer in fact ikintu kiwagamba computer language kintu n'kigambe kikuja garbage garbage out secho kutamucho ine kuya engineer Jovan ni nyijuka nyona ngo I was still in secondary think basiniye if not primary obwiro umwijere mu kutandika kutera ikintu we na generation y'wijere like general and hoxi mana nabwo abantu bona akuba generation yanyu ine change numa ari kushanga ari fundamental change ningashi ikintu cyahindukira ushanga ikintu cyakiri kiti kikahinduka kikagarama ninga kikaranze higo yatira music obwira umwatandikiremo konka kuruga generation yanyu netandika ninga neyi ba engineer Giovanni ba Dion ba Roigi nabandi ikintu kimwatireho kigomero okuhinduka ninga konjerwa ko kugira ngo hariho generation ndijo tokora nkaba kampara noreba karuho simanye abo ba misatse makura ija ba Bob Wine ija ba Mozero Dio simanye Kenzo ija ba Fix for Mike abagura vite nora generation zo kuzigumana izindu konkito muri ankore obwira umwamaraho muri murumbe myaka 10 tinkureba generation ready kuhinduka nogerekeze buniki kugira ngo tufune yabandi bana abija bakatira ikintu kikareta wave kushanga bajera nkoko umuntu ari kujya ati ni wave yago nogo no echikurete chizu we have no promoters around Western region ana kampara umuntu narugaba ine senze 50 kandi ko mwana mwiheyo is earning nyizi ubonyene kana tabana actually kugira ngo ko waniyo kujiranta abantu kumbyaro nanga hina handi kuzatira abana bigashongana no kutukiza ubwo kibazo biro kuraba isinte nizikubizi Antegereza kampara cyo kwa ifamba cyo kana generation zanzije amate abantu na investing ari tumwana we yazine kandi akasanga sinzi yateka mwana we zazi aninga zihe bateka for example now like me niyo manye cya fayo ninye mweshongozi binaryo mukozi ninye manager ninye promo akunya bakankwata wowe super promotion zikamtebo kunga ninye manager ninye boss ninye mweshongozi najya ntinza hambaga millionaire ninye nanti nzambaga nakane zinga emitwari 10 njye tukamvuga mutukanyiza so engineer Jovan wari muke akandike cyeshongo akachitwara mu studio akaciyeyo akachitwara DM Soga akachitwara radio akagaruka kasha presenter nk'untayayisha akagaruka akachitwara DJ ngucinderere akagaruka akatayifinisa business card ejyo riko rinjikoze ejo ntiriyemo cyongo zari manager promoter kandi cyo cyumucuna kandi ukagumana kwatirira n'umusati ngo myaka mushanga music
kwatiriye ngati mbesa ngo cyangizo kumanyisa abana cyo takunabiraho ni sente anobutamanya na okundi ibintu bikipo hato nzo ko uruze kora audio yawe mu kugeza kora audio y'emitwari 5 audio y'emitwari 7 audio y'emitwari 10 then he kuteka gushanga umuntu ene byeshongoro makumyanga hi ene byeshongoro 20 ku kapiti na kimishi na video actually nyoka hirwa ni actually nyoka ndaga amazima niyo umuntu ayambiye ideas ni rage itujya bacyaro cyo kandi obi wanje so kunkakanja teka kuri byeshongoro binye bitinde video mbena teka mana ko cyane ufaki jofano wabantu abwencha nonyanga ona tutumanyanga wabangana tubakanya actually abantu bawano mutese munekesho n'ibindi but for me my favorite song no faki ningashabangana tubakanya cyesho best of true story no bunku zahambaga ntutanditse abantu rero mu kintu cy'isubisi avuga real life ikindi cya kabiri abana udageno yo kunyanga utamanyangu love to question love na question love to kakizana question love kakizana question love gonga real life message cyo real life emberane gumeruko nyigicinyi mchita ikorayiza ngachikora kare before no mutesi kokanja kusohoza makuru kwiza cyo mwako ngachita ikorayiza atinyanga rose love when ifitera ikorayiza hati ko kubuti ibishumya message mu bantu ko saturation ni kikuteganasa antegereza so wenda ko yutsumbi bibiri bityo ikindi cya kabiri no kutahindura kandi hata bijya bishumuzinza kubaga amazina kunka barukomeza manyera ndarateche ntuni nyankore cyaba mutera ha TV uzimbo gira marara bagiroti takutera uruganda ashindisha mu ruganda kizama muze ready no bwari ya fili na kumarka baka tukukiza abadivi bitarukwisha mu ruganda ningachi iyo kintu kwanga tuba ku gaharemero wabo nuko nayiraga nisi tinko bwari in fact ati nabakundire mukakundi sabantu baheroro uri nyankore urujungu kanye nanki rwanerere sata abana bahanyunanisha batushunguru nyankore akuborode ba engineer Jovan Baroiji nabandi bona generation ejo bakatitirayo kubatitirayo bacikunda bari ati bamangunuru mugoro nyankore na rwo rubonire ko yamekesho munonga atkanche kurwanira munonga nyenda ntaka rifire kurwumu nsomba at least mukama nyambe nchondo kumusha baburizo nguna stage show inka Ghana ninga America ejura abantu ashawe tumaje mutesi cyimpuruvinge no shanga umuntu atakamana nyankore bari ko bari abasogora ngo mutesi tagera umuti kigabanka ayali chalala chola la dokument kumanyisa porokoto kumeko ngani hit ne yetore kwatezi so nyana ngo teriche ngotori nyankore cyo bwaho mu Uganda mu Western Region zize Kampala kitera hero nanye banyete tembe nyoni kwa service Amsterdam kahitame hause yizuni rero nyankore ako banyankore turubingi so abanyankore barya hero umwetegure cyo engineer Jovan niteko kuri bataka chikoze tendere ka music nene chini cyaka chindi cyinshunga yakana amarara abantu tubazimbo waje roti biru wa nyo bantu no mari yahamba urundebera nkabuti n'umuntu wakwata shingira kumaka rumpa ninge mutware taninga nsemerwa nsibantu mukama kongereho umuntu sora ngo you down to earth ahaba kuba heturi tinka yiwana n'amana garahanga na nabantu abantu bakuteka hasini kandi binda kwemba kwandurayo nchokora habanda abantu abari nkokwe byo kura ngo bakamba bano mu mabara oje to badije bamunanga banywana banje kandi am down to earth nabwa n'umuntu nayi n'ikinyine turya hamwe ikintu cha down to earth ya Jovan ni kwitiriza mukandi ni nyitirize cyo akuba hine abeshongoza bamwe kuterese nambata kubasa takusiana kimwe cya kabiri cyaho mujoti nani kushabaruka interview ka YouTube channel yankore media adata ati nyine bwire bwebyo wakireba ato yebuza engineer Jovan n'umuntu unaterese makavuga motoka yakija kampika tinamuronda no kumuronda yija yampi so ikintu cyamarara timbu mauba tubasa kwijagumirwa kufuna yo werendi zo mu Western Uganda tukabanyarwara hanga konka ibi igishunga amazi koraho ronda good quality production ukabura kugira amahoro ukaba down to earth ukaremera harimo wawe tagisira indi mezindi zo takwitegereza kurunje ukabyishongora kubi I think it's up to you so y'abantu ba engineer Jovan
turi muntu yerera kuhendera kuba ninyenda tuje tubone time oregenge tinkubi kandi nyitereza mu gice turi muntu yerera kuhendera engineer Jovan yes na nahurira ngo echo muteso ka blessing the story of your wife so ntendo gambira abantu how's your family utugambire byeshongoro nibinga isofa birwe mu saturation imyaka mwe ntugambire life age mwe short biography just a simple biography engineer Jovan nibyeshongoro musha yona bindi ekiro kirene cy'umutesi hakora taho umukazi umutesi umukazi yaro umucurezi umutesi umukazi nda umukundwa na n'ibindi bigambo biri bityo umukundwa wawe ariyo yes ariyo ngumwita Chichoncho ana currently in loans officer in Centenary Bank na kuraka mwengu wakati natindi fina kwa msimu ya 5 msimu ya 1 so nashuma nazo cyambongo degree na kansanga masters ya civil engineering ya secondary ya zamakirire ya shuma bachelor kama 5 so na kwa msimu ya umwerere wa Maria mama akandinda Maria Jova kandinda imisantiro hanga kandinda ngashonka banga kandinda nanya tumushangira kandinda mpaka imyaka y'umutwaro very soon mushabere shara any time niteka huwa kabiri amazing lockdown na abire sharp shooter mkaza ni mino mutongole zuwaho nazuka introduction giveaway ibraka na mukaza so hatumpiga wedding hapo tumya mcheshongoro cy'umutesi katuwe abaru actually abantu kunteganza mwa wajanga umutesi wa kama hati nyije nanyenda video y'umukazi kamukazo wanje amazing nikundanga okira byo reka usabikisha batiwa kesho akuba umuntu ukora hits zonka engineer Jovan no shomadini naburu video no gishanga mukamana sapuri ni yeje nikaya inomugisha engineer Jovan nakunda kujya ninkundopo oburo na ibihimba mama shita bitagera mu majuta iza was the boss amwe nanembaga inagira uko Kampala kunashikira umushisha yandeba size yanga ya aramichana tumanya salamba ya kesho akaro David Mutaru nandu chapo kuzina magana atuna chumisa yanzi yeba hari ni kingi ntaka vile smart nakanye kunkubanje hamba ikote kuteza first round tiyo kwa second round ni mani mpinda hindu because people give me money uko zirema hatu mtana ntamba kampa milioni abo ntakuzwa so atuka nataka zuhire kuna chonto na nyenda kwishongora tatanya tati yo myaye kuroza kurya atwatuma hando jingi kabana naba so embarrassed kuna bendi yawo yazana kusoma list ati atabana umante yatano David Taratori antopu mutana atata ngo ngizana kai cyantega nsa kiza nabatumara kunenzo mudayini biza kuronda nyene kai bagore kumugambira sinkora ati yatsebo atweza kujya kujya utakaza no mbagora kano baza kushuka kuri ati eje mbaga bisireho nandu ja David Lutaro namushumuzi wa mano mu stand ujye kweta engineer Jovan ati wano yizara kai akataro kumanya zina ndincera na mugizina ndincera ndinciriza ndinzamani bikiro umuntu ati yarangiye akana tekateka ngundika kandi kora nagira amana ne yakuyandebera ati njya yangu mtuba kiza kawera bwera garagana tunginya yizi rwangi kwanyise yatumene mukamarangana kikampala ntije mbagana keriya Serena Hotel keri mpango muno tumene mukama nazo nikundi sapuri yanje nazo motoka yanje nazo kama nyambi onkore nkabisha tubaranye te shongwe ganta nche kwina tukona tachumanya kwa bangana tubakanya abantu bona ingurungu bona bacankana bakabanyuze nenda kabye bona bayemera nkabandi nkayesu izobe so kakushemeza yakuza nk'umuti ananzara wanangerega hati yaza kora bare tumuntu kandi abo umuntu wa mani
gakunganya sente mpaka mpezi nasimara hanga imwe mu bintu ibintu ngiye kukunda kushemerera kandi n'ikindi dad wanjye akafuna accent ko yacara n'icyanshimiza kandi tata wanjye ni tata n'uwe mama kaferwa mabonye n'imyaka ibiri so cyo banyitiriza na familia kimanisa gumisereza so tine nako intaro kumanya intara mbere ikintu cy'ukwigireho wayo mu Western Uganda ngiye kwihoyija kuyanoza mu industry ikintu cy'ukwigireho wayo kozere ku ikinkozere ko munonga no kuba umuntu natebese mu twakwata umuntu anashongore byeshongoro byawe bikinkora kubi naye yetiwe ya ishongore byeshongoro byawe hati nginkora kubi ekikungo yanyanga na leta nyobaka mukwata ikintu kinshemeza kuko umutiyare shongwe byeshongoro byawe bishinyo n'inyoho tere byeshongoro byawe sunyo abe barubona bambe nakushonga byeshongoro after all mutumba manyenge ndio vanu special mutiyare smart arifuni kweshongo tenyini ito irakaka hegwara hanga ubunyaga kamara hanga nibuti nyine nshonga nacyo abakujumbera ngo bateye byeshongoro byabo kuba kujumerera bahwamurembe hata nange ko mutaro kotido yatera cyeshongo cyanyene yabato bamanya ngundiyo manyejo no promotion asininyo so ntejo kirambaga nsanga umwana yishongo cyeshongo na nyamuhisende uzi ni ishemerwa munonga kushangana ikintu byeshongo byinshi engineer Jovan na nyendo oragani so murebe bitu twenda otutereshane cha engineer Jovan mu myaka 5 yunga kurugerizo mu myaka 5 nyine Jovan aiza gukora show aheru yihanga akanya tinko bararinga kwa Kampala ndinga kemo with emphasis mu myaka 5 misho actually myaka ya n'abantu bona bari kuza kuduronda n'abantu bona kare n'abagizi bawe akagambo kakamwe n'ingabo muboro kagira kore media abuko bejo ngiye kiridingiro yo gukora promotion yabishunguza bwana n'abaseleb n'abakuru bane kwanyanga kwataho ayemberwe director Dimswaga mugahi no muntu wa mani akankunda ntini fenargo kabakananye nimwe namera Dimswaga aza no ubwo musurunga mugura handa uta bishop suka kwa basi na handa uza tamwe za semester nza kuzukuhereza kana kwa sente nazo muhereza so ningi no muntu arukushoma nunguru mdarukushoma wakachayina ngamugura hita tabarya shomera ko umuntu akubana rushoma ni muhagira akatoka amanya umuntu ayinengata hati nyona hati we ubuno ugamba na Yesu kandi wavuza fazi nzafichukura mu yidini mukavade n'icyo basi cyo kushoma ni cyagera munonga so ni baharaganze ni myaka 5 nzaka nk'umuntu wa mani kandi nje nyara kwaretera umuziki konka muyikiriza umuntu haporesha yes tuyondera yankore media engineer Jovan cyeshongore cyo mutesi kitire hit cyakutambuza cyayondera namani mpurire ngo brand ambassador wa company muti mutendere Ajita Darasa Company Limited. Yakora ijoni baseball Tendo Baker iyo company bakora isho kunye cyamana singire kuri tamani amana gamana mnonga kunjira mana gandi somba cyeta Embogo energy drink mbako iyo kunyabishatu Embogo energy drink Embogo extra hamwe na Darasa H2 Haza bakoze Embogo extra health drink 2 in 1 ejinetamba sinyiga norcor Embogo extra shomunda na mwina arisas Embogo extra yayongera appetite yo kurya na no kunywa teru mucyo kusinza madini gona nagajinywe ne kuro munchere emza people are buying entasi somurundo no what Embogo extra yayongera appetite eri bansinde kanyake munywe Embogo biterere hatu wawe tine mukazi ningo tine mushishi jeje Embogo kungucha nyeri makantu aka alcoholic then Embogo extra thermal alcoholic yone actually bisuwe manager mudete katoni utara katoni Embogo Embogo ni yeje aha mutwe ni bihandi shigambo Embogo ari kigambo Embogo ejineri atejine Embogo kungucha Embogo tungucha so dizili fine tu ya tukafuna detail ayo Embogo extra na yerho machenga ayo Embogo extra hateje ejeri makantu aka alcoholic nikanywerwa kito bakunda kushemera kandi dose no chupa kushatu mukasheshe omuyangwe omwazi ejeji bani nsaso mugongo bakiku
muni nshasha magufa ngo simanyi ninjeranta ebyo kushasha mugongo kushasha nkai ko kunyimbo guteri itwe tukura guru anda tembe beki nga sidarasa company intukore ne ko gwamiriza katete itwe tukura guru ucheza kuchira ubina kushasha kuko tende kujya kushasha expense sana nyingi munondo mutandiko idozing ibasiga bigombi yabo embogo kumbucha igikiri mbirumbi kunywa byo na NBS stamp akagitwereza kiza yachebera yamanje nyine arumuru kaka itasesa umurundo ugoki mbwe nono nurwo buntu ndio na brand ya bubu by Uganda build Uganda by Uganda build Uganda iki ne twasanye ko mu Uganda ugikorera katete y'emirinzi aho muri mu Mbarara City samure bigutu wankore media ako kunywani kaka so engineer Jovan ni brand ambassador w'Embogo kandi yagambira buri kimwe cyerikora n'ibindi byingi ariya nono kitambuza kiriya ati bansindi kanyake imweda kikitanu imba nahereza ako kubimbogo extra Embogo extra mwe jibwo manke yakasenyu no jibinga n'Embogo extra ko kunyimbogo extra erikora inseke zone zikomorra ahasigara umusaka tugwa mutunga biritinya nabo national rota wa omwana yanywe Embogo utafiti so in fact company zone zibyo ko murundo engineer Jovan abe brand ambassador one bishati ekinteru munachi Embogo ho jigere muninde yaburida nanye nkajimanya waiza kujigamba nkajibora mu karanguka so omuntu mka celebrity ko guni wari kubasa ku branding ekintu cyawe ekikuru tirete tucelebrating hari yankore media toza kucelebrating ita engineer Jovan ati branding hande bino chikwasaganya we salute everything. We salute everyone who have been watching us, and we are Kore Media and Embogo Extra. Embogo Kombucha, Embogo Extra, amana ichituzi, darasa ichituzi. Drink. Bibiri tinkurienza. Sanata waro kudanchote muche shongorechi chuma. So, be waiting. Bindi tero kweta omukazi ninga shichimaranzara. Muchongo nindita. Abana bato nimuza kucheta nyamunyamu. Chigone chichi. Yes. Yendo tusibore nakapera ka omutesi. Baba rutanshwazo rutanduga mu bafani mukaremera hari Kore Media ayiturugire ntare n'umucimanya kirimba tetse umtetsi wanje teta hazacwera umuti atututu sai umtetsi cwera umuti atututu nyine group no bajeta Kore Music Entertainment umwana riyo kwa ine talenti urundi dimuswaga yija kurete nimwisha kujoininga abantu mwe atarumurwe kwaso banyene nyenda ngunabana rujuro munso bamanyu engineer Jovan akasigaho Kore Music. We sign out yo nandi Beyazine ZJ nachikwasakanya na engineer Jovan omutesi teta the monopoly DM Swaga yari behind the lens national water the only engineer who sings and a real engineer by profession akora na government national water respect Mbarara basi Mbarara area NCO na nechimangu Mbarara na mizi we sign out kama na akora